namenye ko hari ubundi buzima hejuru y'ubwo tubayemo. Namenye ko hari izindi mbaraga hejuru y'ibyo tubona. Nge niboneye sivuga kandi nyiri izo mbaraga niwe wanzuye ko kandi nyiri izo mbaraga niwe wanzuye ko nategekewe kubaho no mu gicucu cy'urupfu no ku gitanda cy'amahwa ndaryama nkizigura. Nategekewe kubaho no mu gicucu cy'urupfu no ku gitanda cy'amahwa ndaryama nkizigura. Nakujitanda cy'amahwa